rwose ne bahereho bamutemye muhoro hano kugikanu ijosi ritarimanuka gutya ndikwa kwa maraso yisamanuka mu kanwa no mu mazuru ngo yese yigunda asa n'ujya kugwa gutya yubamye ariko buri ruhande none bajyaga gutema kavuga ngo muteme ngo izo nzoga muzicaga gure ngo izo kandi zijya zipfa zirashibuka n'ubwo ngo ahanga ariho bantemye bwa mbere batemaga imisaya bagatema nyiramivumbi yo ngiyo n'amajosi ni ibintu bibi ubundi mbese urebye n'umuryango wanjye aho bagiye bawutema batemaga hano aha no ku majosi nagize ntya babandi yabwiraga ngo banarifite inda ngo banyorosore bayiteme niko babikoze koko bahise banyorosora imyenda bayisiga hano mukuru wanjye bamutemye uburyo navuga ngo bamutemaguye nubwo batemye ku gikanu batemaguye ibice bya bivuga ngo bya bindi wabonaga ijosi hari akantu gatoka kirifashe nta buzima bundi yari agifite mbonye rero nta uhembuka ikindi koko zibarya mbireba ndangije ndavuga nti kambanageho ibi byenda agenda cyahumekamo gake ariko kokoze kujya kumuza kubarya ndora koko numvaga binteye ikibazo kandi nkwaye ikaze mu biganiro bijya bitandukanye bya yawe TV dot wagezaho umunsi ku munsi by'umwihariko turi mu cyumweru cyariyo kwibuka inzirakarengane za jenoside yakorewe abatutsi ni muri mata igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane turimo turibuka ku nshuro ya makumyabiri n'umunani izo nzirakarengane birimo tuganira n'abantu bagiye batandukanye baba baraciye mu bitandukanye kugira ngo babashe kubasangiza ubuzima bukomeye bagiye bacamo babashe kugira aho bugukura n'aho bugushyira tubashe kumenya aho igihugu kigeze n'aho cyavuye tumenye amateka yaranze igihugu cyacu turi kumwe n'umumama tujye kuba tuganira tuza gutangira ikaze tugwaye ikaze kuri yawe TV ndagufatira nta kibazo yego murakoze mbere na mbere baje gushimira ko mpaye ijambo kandi nishimira uburyo mwantumemo kugira ngo tuganire kuri iki kiganiro kitari cyoroshye ariko tugomba kuganira ku kiganiro cyakubaka abanyarwanda by'umwihariko abantu barokotse jenoside mu 1994 yakorewe abatutsi mu gihugu cyacu cy'u Rwanda mbere na mbere rero mbanje kubihanganisha bakomere turi kumwe ndumwe mu barescape barokokiye mu karere ka Kayonza icyo gihe kari akarere ka Rukara umurenge wa Nyawe n'umurenge wa Mwiri ariko iyo yari sekiteri ya Wera Serire Muhozi ubu ni Serire ya n'akagari ka Nyawera hanyuma ariko nagira ngo tubanze dutangire ikiganiro cyacu dusenga mubinyemereye twabikora nta kibazo urakoze mana nziza rero mana y'urukundo mana y'ubuntu mana yera kandi kiranuka mana itari abantu mana idakora nk'abantu mana idateye nk'abantu mbandi kugushimira uburyo watekeje kundemamo ukarema bagenzi banjye bacitse ku icumu ukarema n'abandi wacyuye mu gihe gikwiriye turagushimira ibyo wakoze kuko yakoreye ubuzima impamvu yabyo ariko tugushimira ko twabayeho uyu munsi twaduhumeka waraturinze mu bitari byoroshye waturinzanye wandindanye n'abandi banyarwanda n'abanyarwandakazi bagenzi banjye barokotse jenoside warakoze waraturinze turagushimye kandi tugushimira yuko igihugu cyacu wongeye kucyubaka ukazana abanyarwanda bene wacu bari baraheze ishyanga uyu munsi wanone twa dufite abavandimwe inshuti imiryango kandi cyane cyane ko zikomeza no kutwubaka umunsi ku munsi tubanye neza batwubaka dufata mu mugongo mana ushimwe ni wabikoze kandi tugushimira ko uzakora n'ibizaza kuko naho tugeze ni wowe uhatugejeje ndi imbere y'abanyarwanda batandukanye ndi imbere y'itangazamakuru kandi ndashimira cyane n'abanyamakuru nabo baba bifuje kugira ngo nsangize iki kiganiro kuri bagenzi banjye kibubake kandi kibakomeze reka rero byose tubikwerekanye guhora ku ngoma y'Imana tubishyira imbere yawe uduha amagambo yubaka uduha amagambo y'ubwenge uduha amagambo kandi uduhe n'imbaraga zo kubasha kubivuga kugira ngo tubashe kubigeza kuri bagenzi bacu bibagirire akamaro kandi bafashe bibakomeze hanyuma dukomeze kubaka u Rwanda rushya rwiza twifuza murakoze rero tubisabye twizeye mu izina ryawe ryera amen hanyuma rero nk'uko mwari mutangiye mumbaza amazina yanjye kubanyumva nitwa Niyonsaba Francoise ndi umudamu mfite abana batanu ndetse n'abuzukuru babiri nkaba ababyeyi banjye bapfuye muri jenoside ariko papa wanjye yitwaga Karihaya Godifoa mama wanjye yitwaga Kantengwa Violette tukaba twararokokiye ku murenge wa Mwiri ariyo yari sekiteri yawe yari icyo gihe akarere n'akaruka icyo gihe ariko ubu ngubu n'aka Kayonza ariko uyu munsi ndi imbere y'itangazamakuru n'abandi banyarwanda banyumva ntuye mu cumbitse mu murenge wa Kacyiru akagari ka Kamutwa umudugudu w'urwibutso akarere n'aka Gasabo umujyi wa Kigali ubu niho mbarizwa hanyuma rero nkaba narigira ngo nsangize kuri bagenzi banjye ku banyarwanda banyumva ndetse n'abandi banyarwanda n'abandi banyamahanga
bumva bababajwe no kuba bamenya amakuru twanyuzemo bakamenya amateka twanyuzemo atari yoroshye ya genocide nubwo harimo bamwe batarabyemera n'ubu ariko byarabaye mu byukuri turaha bari nk'abantu bayirokotse hari n'ibimenyetso bya bitandukanye nabo bakabasha kumva icyo kiganiro ariko kikubaka na benshi ndetse n'urubyiruko rukiri rutoya rukaba rwabasha kumva ayo mateka ndetse rugaharanira kuba imbaraga zakoze icyo gihe zakora ibyubaka igihugu kandi bakagira ukunda bakagira umutima wa kimuntu cyane cyane birinda kunyuranya n'indagaciro ya kirazira y'abanyarwanda ubwo rero nagira ngo mbaganize kuri genocide yabaye turi mu murenge wa Nyawera ni mwiri ubu ngubu icyo gihe secteur Nyawera hanyuma genocide yabaye muri 1994 twebwe ndanavuga ku mateka mbere yayo gatoya ariko n'ubundi yari intangiriro yari integuro ya genocide uvuga ngo mbere ya genocide papa wanjye yakoraga ikibungo mu mujyi abanyarwanda n'abandi batandukanye n'abaturanyi bacu n'inshuti zacu twari duturanye twabanaga amahoro twabanaga neza gusuretse ko mbere ya genocide hari abanyarwanda bamwe harimo nabaje kuza gukora ubwicanyi bugaragara ariko barabukoraga mu buryo bw'inama mu buryo bw'ibikorwa bagendaga bagemura hirya no hino babihahana wo muri zo nama zabo bategura zo gukora genocide bagiye bateshwa ku nama n'ibigano byo bagiranaga bakaduhaha amakuru make cyane ariko buryo yabaga ari ijambo rimucitse mbere ya genocide hari byo nabashije kubona n'amaso hari byo nabashije kumva mu makuru ariko no kuvuga ngo abanyarwanda navuga ko bari batata igihango cy'uburyo abanyarwanda babanagamo nko mu karere ka Murambi hari amakuru yaho nabashije kubona abatutsi bahunze mbere ya 1994 mbere ya genocide ikorwa bahungira kuri station ya Kayonza aho ni iwacu nyine ho narokokeye bavuga yuko bagenzi babo harimo abo batwaye kandi bakataza irengero ryabo bari bafite agahinda kenshi bababaye rwose ubona pe banegekaye kubwo akababaro n'agahinda ka bagenzi babo batwaye kandi bakaba bakeka ko baba bishwe niko byageze koko bamwe baricwaga wari uyoboye komine Murambi yitwaga Tete ngo ndumva ku rukiko mpuzamahanga rwashyiriho u Rwanda rurarusha ndumva Gatete nawe mu bantu bafite amadosiye arimo hanyuma ni ukuvuga ngo nanone mu bantu bari barafunzwe bagiye bafungwamo nk'ibyitso harimo bamwe batabashije kubaho mu gihe cya 1994 ndetse no muri icyo gihe abandi babaga bahunze baje Kayonza hariya bahunze ko kwicwa kwa Gatete yakomezaga kwica hotera abatutsi mu buryo butandukanye ariko abica bavutse ubuzima bwabo mu by'ukuri kandi n'ubundi akaba bahora ko ari ubwoko tutsi ibyo nibyo nabashije kubona n'amaso yanjye ikindi nongeye kubona ntago nibuka ukwezi cyangwa se itariki ariko ni ibikorwa n'amaso yanjye yabashije kubona hariho igihe hamanutse imodoka zabaga zitandukanye ko cyane iyo nabashije kwegera kwitegereza ni Daihatsu y'ubururu hariho n'izindi zari zamanutse mbere yayo ubwo rwose twumvise abantu basakuza iyo Daihatsu yamanutse y'ubururu nabashije kwegera yabaga iriho abantu bafite ibintu by'ibihiri bashyize mu masentire abandi babifatiye mu maboko gutya bafatanye n'ibigozi by'ibikamba biziritse ku modoka bagiraho kazajya babizunguza cyane ngo nta mungano y'umwanzi sha ngo nta mungano y'umwanzi aho ni imbere ya genocide kandi n'ubundi ibikorwa byo kwica abatutsi bikorerwa muki mu karere ka Murambi nubwo ngubwo bari bagiye ngo nubwo bahabyara Imana yaragiye gusubizaho Gatete ku buyobozi kubera ko hari igihe yari yamuhagaritse amuhagarika amubwira yuko agomba guhagarara mu kazi mu gihe kitavuzwe mbese agahagarara ariko mu gihe kitazwi ariko icyo gihe bari bagiye kumusubiza ku buyobozi Habyarimana yicaraga agashyiraho amategeko mu burenganzira bwe nka perezida wari uyoboye igihugu ariko mu by'ukuri Gatete yari yahohoteye abatutsi agenda bica agenda bahohotera bamwe bafungwa bakabura abandi bakajyanwa imirambo yabo ntigaragare ariko Habyarimana aza kuza navuga ko ari urwiyererutso ngo yamuhagaritse ku kazi ajya kumusubiza ntawe yagishije inama nta nama yigeze iterana ngo wenda yumve n'ibitekerezo byabo Gatete yahemukiye ese areba niba koko abo yahemukiye nk'umuntu wakoze amakosa yo kugira ngo ahotere abanyarwanda yari ayoboye oya yagiye gusubizwaho wari wamuhagaritse n'undi niwe wagiye kumusubiza cyane ko ntawe yasabaga uburenganzira ajya kumusubizaho rero nibwo nabonye iyo Daihatsu yabaga iriho abo bantu bafite ibyo bihe babyambaye ku mikandara kandi babafatanye n'ibikamba by'ibikoba binini ziritse kuri iyo modoka hagiye harimo n'abajandarume baramanuka bakata muri yompo ya Kayonza baragenda ngo aragiye gusubiza Gatete ku buyobozi
ntashidikanya jyewe mu bakuru abashije kumenya icyo gihe bagiye kumusubizaho no kuvuga ngo umututsi wari uri hafi aho ngaho keretse abari bahunze bari hafi aho ngaho baratwawe barabura urumva ko baburi wirengera barishwe aho ni imbere ya jenoside hanyuma nyuma ya jenoside ijya gutangira noneho nyirizina mu maso yanjye ntabwo buriya navutse mu 1974 tariki 9/12 bivuga ko jenoside yabaye rwose ntangiye umwaka wa 2020 nari nciye ubwenge mu by'ukuri ubwo iwacu mu rugo twavutse turi abana batandatu abahungu batatu n'abakobwa batatu twari dufite n'ababyeyi bombi papa na mama ubwo jenoside ijya kuba habaye ku itariki 6/3 nibwo indege ya Habyarimana yahanutse arapfa ariko twabimenye dutinze twabimenye mu gicuku cyane ariko tubimenye twumva tugize ubwoba yemwe ntabwo twagomba kubura ubwoba kubera kurumva umukuru w'igihugu kugira ngo apfe agapfa bitunguranye muri ubwo buryo urumva noneho n'urupfu rwarwo ruteye ubwoba ariko tukaba tutari tuzi ko ubwicanyi bwa jenoside bugiye gutangira gukorwa cyane ko na mbere yaho gato hariho umugabo bita Kamari Pierre wigeze abwira papa wacu aramubwira ngo erega ngo mukabya kuba barebare iyo muhagaze ngo muture mu bwonko bikatubabaza ngo kuri lisite ngo urwo rwanyu ni urwa gatandatu urutonde twabashyizeho ngo muri aba gatandatu aho ni imbere y'uko indege igwa aho ni imbere y'indege igwa ubwo rero iguye nubwo twatangiye kugira ubwoba ariko hari utuntu tumwe n'utumwe nk'itwo byemenyetso byo kwa gatete ibyo byo badushyize ku rutonde kuri se turi aba gatandatu ngo dukabya kuba barebare ngo duhagaze tubareba mu bwonko twagize ubwoba bw'umukuru w'igihugu wapfuye ariko nta n'umunsi umwe n'ijoro rimwe ryacimba ijoro rikurikiyeho ntabwo ryashyitse nk'ubwo mu gitondo cy'uwo munsi Habyarimana yarayapfuye twasanze hagiye amategeko atavuguruzwe cyo bita amategeko murabizi kwirenze ku mategeko haboneka ibihano hatanzwe itegeko rivuga yuko abanyarwanda buri muntu wese ahwari agomba kuguma ahwari yaba umushyitsi wakugendere yaba umuntu waruje kugusuza yazindutse amategeko avuga ko nta muntu wemerewe kuva aho ngaho urengaho ari bwicwe ubwo ngubwo yenda twebwe nta mushyitsi twari dufite ariko ntiwari wemeye kuva mu rugo rwose bivuga ngo nta déplacement transport wagombaga kujyamo yindi yo kugira ko yakuri déplacement ugende tuguma aho ngaho nuko kuguma aho ngaho kuri wa munsi ukurikiye ko ari ku itariki 7 ya amategeko yatanzwe turi mu rugo musaza wacu mukuru muri abahungu batatu papa yari afite na bashiki babo batatu nyine harimo ryewe musaza wacu yigaga gutari kuri university we ntabwo yarahari ahubwo twagiye kora tubona araje ahageze yaje azanye n'umuhungu bita nkubito kwa musesa rugamba haruguru yacu gatoya baza bahamutse ubona abantu b'abahungu ubona icyokere kidasanzwe amagambo ubona bashaka kuvuga kandi ubundi badakunda kuvuga menshi ubona bafite ubwoba ati mwumvisha ibyabaye mu gihugu ati siko kinani yapfuye ati ugikurikiyeho ni igikimana yanjye ati ko twumva dufite ubwoba ko twumva dufite ubwoba muri twebwe ubona mbese abantu b'abasore bahamutse kurya twana mama yawe n'abahe n'ibyo kurya ntibabasha kubirya abahari ntibariho nuko umunsi udukurikiyeho ku itariki 8 ubwo nibwo musaza wacu yaragiye ajyana na bankubitaho ngabo ajyana nabo bita ntaganda aho bita kwa mfuruta Edouard bona barapfuye muri jenoside ntabahari baragenda bajya kugitega aho bita kugitega kugitega ni ahantu bita kugitega cya Nyakabungo habiraga isoko n'ubwo buri ryari haba uhabira n'igikomera kigurishirizwamo inka kiba buri kwezi baragenda ntabwo umuntu witabye Imana akaba yaratashye kiriya gihe cya jenoside niyo yaba yapfuye ejo ntabwo wamaza ngo bimeze bite ibyo yavuze ni ibyo ibyo atavuze nyine ni ibyo ntabwo tuzi ukuntu bamenye ko ahantu hashobora kuba hari inama y'interahamwe bo baragiye bajyayo ariko baje kugaruka nijoro baratubwira ati yewe tuzi amakuru ari ku gitega inama zirimo kubera ku gitega harimo bakana bagiye bavugamo amazina y'abantu ngo y'amajwi bagiye bumvamo yabanyura hatabandi ntitubazi bavuganaga bikiranya amajwi menshi hatarigwa kwa gahunda ni ukwica abatutsi ni ukwica abatutsi nta kindi ati bagiye bavugamo kwa kana kako agenda avuga ati byarangiye ati gupfa byatugezeho bagiye kutwica izo nama zakorewe aho ngaho bayigiyemo rimwe ariko basha kugira amakuru amwe bahakura ariko nanone bayahakura tutakibashe kwinyagambura uva ko amategeko yari yatanzwe ko nta muntu wemerewe kuvaho ubwo nabo ubwabo nuko ngo kuvaho ngaho bagiye bajya kumva amakuru muri iyo nama ariko bagendaga bihishahisha mu bihuru umuntu uki gutyo murabizi ko kera hahozeho n'amasambu bifitiye amasambu hariho naho abantu baraza bagendaga bagira muri ibyo bihuru barihisha baraza kongera baragaruka ubwo banyiri ukuvuga ngo nta muntu wemerewe kuva mu rugo bo bahavaga bajya gukora izo nama zo kujya kuba ariko borugariza neza neza jenoside yabo bikoresho babideplace aho bikwiye kujya babyenga amapariti ibyo byose mu basaza bacu barabyumvishije
baragaruka bagaruka rero ubwo ruvuga ngo iryo joro ntitwaryamye ahubwo twatangiye gushaka aho tujya kwihisha ruvuga ngo iryo joro bajemo kwihisha ntuvuga ngo wajya kwihisha ngo urajyana amatera cyangwa uburingiti twambaye imyenda turifuka turikomeza tujya kwihisha ubwo bwarakiye ku itariki 9 ku itariki 9 sa kugira ngo tumenye ngo barimo kwica abantu batangiye kwica abantu batangiye gutema abatutsi induru zaravuze yo nguwo naka ubwo uwirukaga we nta mbaraga afite zo gutabaza ntawe yatabazaga ntabwo yavuzaga induru ngo arahuruza zavuzwaga n'abamwirukankana niba bahise bamufata ngo bahitaga bamutema ngo bakamusigaho bagakomeza bagakurikira abandi niba se hari abo basanze mu mago nk'uko bari batanze amategeko ngo abantu bagume mu mago niba harimo abihisha bakihishana ubwo bavumburaga bahitaga babiciraho rimwe mbese ruvuga ngo abantu biciwe mu mago niba cyangwa abandi bishwe umugenda bicirwa ku musozi nk'uko mubizi jenoside yagiye igenda ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo twebwe haje kuza gucya amanywa bamanywa tutangira kumva bagiye bica abantu kuva nko nkuma saa kumi rwose saa cyenda n'ibindi z'ijoro ndumva ariko twatangiye kumva induru zivuga ubwo bigeje nko mu masaa saba hagati ya saa saba na saa munani twebwe nibwo baduhishuye aho twari twagiye twihisha hirya no hino hatandukanye twari twabanje kujya twihishana ariko twareba tugasanga kanaka bafatira hamwe bagahita babica amakuru hakabwo tuyamenye bitiriko kanaka turamufashe kanaka turamije nguwo kanaka nanaka bigeze aho noneho tugashaka kurya dukuru zinda mu byatsi mu bihuru tukagenda dutatara ukazajya usigara uko nkagenda ukwanjye ubwo ngubwo baje kugenda baduhishura natwe uko bagenda bahishura abandi cyangwa se bakabona abavumbutse birukanse kubera ubwoba bakabikwankaho bakabica umugenda niko natwe byari bimeze ariko twebwe twari twagumye aho turi ariko umuntu yumva yapfuye byarangiye kubera ko twari twagiye tumenya amakuru y'abandi bantu bapfuye yemwe cyagiye turi mu bihuru twagiye kwishahisha hariho n'umwana w'umuhungu aho bita kwa Karini Ngonda narayitwaga Karini Ngonda yitirarwaga na se bari bafite sekuru witwa Bizindu ariko yari yarapfuye mbere ya jenoside na nyirakuru Bibiya ndumva nawe yarapfuye mbere ya jenoside niwe waje kuza kugira ahantu nihishe anguye gituma ariko mbona niwe cyokora nshimishwa wenda nuko mubonye nawe ntabwo turihishana ariko kubera ubwoba bwaho yari avuye barimo batangiye kwica abantu abireba nawe yirukanka we yaje no kugira ubwoba cyane arahava aragenda arasiga harimo ati reka mfe kugenda aho ngwangwaho cyangwa aho ngira ndakirira aho ngaho aragenda gisigara nihishe hahandi baje kuduhishura rero baje kuduhishura kuri tariki 9 bamaze kuduhishura bagenda bazana umwe umwe uko bahishuraga umuntu niko bamuzanaga bamuzana bakamujyana mu rugo iwacu bari bahise ngo ni ku iseta kuko bagenda bahishura umuntu umwe umwe mama baramuzana nanjye barampishura ugenda bahishura mukuru wanjye baramuzana uko twari twatatanye mbese twese baratuzanye bamaze kutugeza kuri ya seta yabo bitaga ngo ni seta ni mu rugo rw'imbere imbere y'inzu yacu inzu yacu yari ifite igice cy'inyuma cyubakiye urugo hari ikiraro cy'inka hari igikoni hariyo zawe se hirya inyuma ariko imbere y'inzu hari hariho indi mbuga nini cyane nanone hari urundi rugo rugari badushyiragaho rero imbere y'umuryango ngo uri ku iseta noneho rero tugiye gukora tubona cya gitero ko tugenda duhishurwa na bamwe haza abandi benshi bafite imihoro bahindutse amaraso bahindanye pe kubera amaraso yo gukomeza gutema abantu umva kuva isanga pe barimo bica abantu ngo bati uko batemaga ariko yabatarukiraga bari babaye nk'ibikoko noneho banakanuye hamwe yabaguye mu bwanwa mu maso mu gatuza ku myenda mbese wamurebuka isura y'umuntu ukabona yatakaye wareba ukuntu akanuye wateza ko bishe n'abandi bantu ukabona ko nawe ntacyo ushigaje uwo munsi wo ku itariki 9 nibuka yuko abo bantu binjiye nanone bafite imihoro bari muri ibyo bitero ariko biyongera ku bagenda bahishura abantu bamwe baradukubise amaso rave ngo ye baba we ngo nta ngo ya muse tuje kwica kwa kari haya bamwe ubona rwose bagize agahinda ngo ya imihoro barayifata bamwe barayirekura rwose ubona bararegeye ngo ya barayikigugu hasi ngo ntabwo dushobora kwica kwa kari haya ngo kantengwa ako ndwara gatutsi kabana neza ngo karatureze n'ubu baracyaturira nta muntu atagira neza ngo yabona ngo twabone imbaraga zimwica ngo kari haya ngo umugabo ugwa neza ugira make ngo ntabwo twamukoraho noneho urumva ruvuga ngo niba abantu nka 50 bari bwice hakaburekamo 40 itari bwice babandi basigaye babareba mu maso bakareba mu maso ubona ko mbese bagize sheke niba bari bona umurindi wo kwica abakabafasha ubona bose barabyanze rwose imbaraga zirabuze zimaze kubura babandi barareba noneho baraje batangira gufata mama fata umukoko abandi bakamufata ku rutugu none se mama none se uraduha iki se mu rugo rwawe uraduha iki mama rwose ubona yishimye banaseka mama aravuga ati se ntimubizi ati urugo rwanjye nta kibuzemo umubizi ko ntacyo mwabura mu rugo byose birimo muzenge kuha abana banjye binjira mu nzu bafata ku maboko bamufashe ku rutugu mama se akaganira nabo ariko twebwe ntabwo umutima ari waramaze kutuvamo rwose twari twarangije pe
byo munda byo munda wumvaga bijegera bigira bitya wahagara hamwe ugatitira kandi ntambeho wende uhihaniye gucyo gihari mu kwa kane ariko naho aba guhagaza bavuye muri yamvura bavuye muri cyakime ariko gupfa ko ariko atugezemo twicara duhinda umushyitsi utagira ukungana bajya mu nzu hageze mu nzu bafata imifuka ibiri y'ubunyobwa barayisohokana mama ariwe yabeje ati mutere imifuka abana banje y'ubunyobwa muyitware ati hano mfite n'amafaranga ndabaha hanyuma mugende ati kandi hari hari n'inyana nayo muyitware ati mugende mujye gukora gasosi mwirire mujye gukora gasupu mujye guteka gasupu mwirire ati kandi murakoze n'ukuri ngo mama yabirekaga ikizere cyuko tugomba kubaho kandi batubabariye koko ariko igitero cyo munsi cyaratubabariye gusa mu gitero cyashaje ku itariki 10 harimo bamwe bagarutse ariko cyaje ari gitero simusiga ariko impamvu mvuga ngo simusiga n'abanyarwanda banyumva bumve ngo ni simusiga cyari gitero giteme uruhinja giteme umudamu utwite giteme umukecuru washize amamenyo giteme umusaza washize amamenyo utakigira imbaraga zihaguruka nta muntu none bajyaga gutema akavuga ngo muteme ngo izo nzoga muzicagagure ngo izo kandi zijya zipfa zirashibuka nuko babivugaga ubwo munsi baragiye batwara ya nyana batwara bwa bunyobwa bataru 12 nibuka ko mama yabibaraga mu muryango arajana n'abaherekeza bagenda bagara ati bana batereka abaherekeze mujye mu rugo ati hanyuma noneho mugende mujye guteka ati murye mu ruhuke baruhuka se ubwo nuko nyine nizampweza umubyeyi kwa kubana neza nabo baragenda arongera aragaruka agarutse dukurikije abantu bari bamaze gupfa twatangiye kumva bavuga kwa Tadeo bapfuye muri zo saa 10 muri zo saa 10 urumva ko ntacyo twarushaga abandi n'ubundi urupfu twa twamaze kurwakira ko natwe twabaye nka yambe bivuga ngo nacitsa ngo mcitsa kamashu none waho gupfa none napfesha natwe twabaye nka nk'iyo mbiba kuko twari tuzi ko nubwo birenze uwo munsi ariko ejo tutazawurenga cyane ku bwicanyi bwari bugikomeje genocide yari gikomeje gukorwa ubwo kuri iyo tariki ya 9 hararangiye ubundi ntitwagiye mu nzu ngo turyame dutuze kuko rwose nibuka ko nta nkono twashyize ku ziko nitwa nta mbese nuko ngo ntitwaryaga pe kuva kuri iyo tariki twatangiye guhungaho iyo twatangiye kumva abagenzi bacu babica inshuti zacu abaturanyi imiryango yacicwa hirya no hino ntabwo twigeze twongera gutekana ku itariki 10 haraje ku itariki 10 ntuhurize hagiye kugera turi mu biro twatatanye nkuko ngo ku itariki 9 n'ubundi twagiye kwihisha butaracya navuga ngo ku itariki 8 niho twatangiye kwihisha mu ijoro rishyiriye itariki ya 9 n'ubundi no kuya 9 igishyire ya 10 twari twatangiye kujya kwihisha tuba tuti n'ubundi ni hahandi cya gitero cyagiye ubwo amakuru yagendaga amenyekana yuko abantu bacu batabishe kandi babaga barakoze urutonde nkuko Kamari yavuze ku kuri site turaba gatandatu ku rutonde turaba gatandatu babaga bafite igitabo kirekire kinini hahandi bica umuntu bakavivura bamubona bamubonye bamushyize kuri iyo seta bitaga ngo ni seta gutema ntabwo babyitaga gutema ngo ni ugukora bahitaga bavivura uwo babuze bashyiragaho point d'interrogation ikibazo noneho ku itariki 10 twagiye kora tubona haje abantu ibi byasi murimo kureba hano ni bikeya haje abantu harimo abantu bambaye utugofero duciye aha bagabo bagufiya narakijijwe nabyo bambita ngo utunyamaswa tugufiya niko nabitaga kubera ko bararakara gukagira ngo niki se ni pusi wegereye ifite imbeba bararakaraga kuryo no mugihe twavuganaga duhahana amagambo nabyo ndabibabwira bararakaraga ukabona arazunguza umuhoro mbega batinye abandi batinze kukwica bakarakara ukabona kandi n'aya maraso bitarukije niki ugahinda umushitsi kurenzaho nuko ubwo ngubwo baragiye baduhishura n'ubundi baduhishura bazana umwe uwo babonye bavivura icyo gitabo cyari gifite n'uwitwa mu Rwanda cyako umunwara cyaka Bosco wabitaga kwa rushyisenya nteko karemera twaba muri jenoside twa twaramuse ngo ni mu rwanda ko yako ninda n'umugahinja buri muntu wese yarahanaguraga yarakuraga hagahanagura nuko yasomaga igitabo ubonetse ubahishuye bazana ngo bazanye kwiseta baje kurinda babuze musaza wacu baturindiraho hagati badukoreyeho uruziga niyo mihoro amashati bapfunde bagapfundikira hangaha amako bayakwema nagana amaraso yuzuye mu gatuza mu maso hehe twabareba n'ukuntu batureba n'ibikorwa twamaze kubona tugapfa batarana twica hanyuma musaza wacu baje kugira baramuzana umuryango wacu wose bagira aho bakusanyiriza aho ngaho mu rugo hanyuma batangiye gutema abahereye kuri mukuru wanjye uriya mu rugo iwacu nge nari ndi umwana wa kane mu nda y'ababyeyi banjye ni ukuvuga ngo nari uwa kabiri mu bakobwa ariko ndi uwa kane mu bana bose ubwo mukuru wanjye nakurikiraga akimara kubona badushyize aho ngaho hagati baturemyeho uruziga bafite amaraso bakanuye batubwira amagambo akomeye yo kudutera ubwoba kutwereka ko nta gaciro tugifite no gupfa dupfuye akagumiza kwiruhutsa akajya arambura ukuguru akifata akagumiza ngira ikintu cy'ubutwari muri gihe niko Imana yanyiremeye nahagurutse aho nanicaye
ndaza ndabwira ariko Josia uburi muri kiri biki mushimi muri muri rata wi gutera imbabazi ubusura rutaho bishe kuvejo kuva mu gitondo abo bishe ijoro ryose bica abantu gusura barushiki ntuburusha ubwiza ntubarusha uburanga tuza ahubwo wacisha make wisengera imana yo mwijuru ikweze hamiza kugera mu gihugu cy'umwijuru tuzayibone mu maso hayo kuko nyuma y'ubuzima hari ubundi tuzabamo ariko sinongera ko nabikora ibyo ngibyo nabwo byaramunaniye nkuko nubundi nicaye hano mbasha kuvuga iki kiganiro cy'amagorwa twahuye nayo toroshye hari utabasha kubivuga ubwo mukuru wanjye yakomeje kwirambura kwiruhutsa ariko ibyo ntacyo byari bivuze kuko nduva ariwe nawe yanahereyeho ubwo rwose niwe bahereyeho bamutemye umuhoro hano ku gikanu ijosi ritarimanuka gutya ndikwa kw'amaraso yahise amanuka mu kanwa no mu mazungu yahise yigunda asa n'ujya kugwa gutya yubamye ariko mu ruhande bakomeje gutemagura cyane ku ijosi hano no mu bitugu yari umukobwa muri nubyibishye biro nka 173 nduva twa duherutse kwipima ku munzani tsagaje narananutse cyane birenze kwirewe ndayo uwo mwana nari mfite muje ruse ndabura n'ibintu hiti ndayo umwana wanjye ariho gere narananutse cyane nari maze cyumweru kimwe nacyo kidashyitse mvuye mu bitaro ngo haramutemagura nkajya mbara ibintu bitaru kwa by'ibitare yamaze kwigonda yaguye yubamye ukanya bafashe mama mukanya bafashe mbese no kuvuga ngo niwe bahereyeho ariko kibona ubwo bunyamaswa nkibona ibyo bikorwa bya byirukoza soni ahise numva nange ubwenge butakaye buragenda numvise ibintu bintuka mu birenge biruka mu birenge birazamuka birazamuka mu mubiri ibintu bitubushagara bwa malaria sinzi ngo kubizi ba byikubita bitamwumva mbaye nk'igiti bwa butware nahoze kubwira ni imana yandemye ko ntabwo ari giye mbese sije ubikora ni imana ibikora nge narahagaze mbambaye nk'igiti ibyo bavugaga mvugana nabo navuganye nabo ndabundi rero uko batemaga bahise batema mukuru wanjye batema mama batema ariko nge bajya kugeraho narabwo nti mumbabarije ntago mbasaba bibazi kugira ngo mutanyice nyuma y'ubuzima hari ubundi ariko mumbabarire akanya gato cyane kangana na nyirama n'ingire nge baze senga niyeze numva mfite ibyaha mu mutima wanjye numva hari ibyaha nishinja nisabira imana imbabazi niyeze hanyuma nyuma yaho nzabona igihugu cyo mu ijuru nsibane n'imana ngeza bibone mu maso hayo kuko ndayikunda mwahita ndeba no hasi arambwira ngo ngo wuzi yabona imana nzayibona ngo nanjye nti wo nzayibona ndakongera kwatungwa ho mvomva nti ntago mpomvomva ndavuga ngo ngaho tayajwa rero ngo urasimbe nti horoya ntago ntayanjwa nijye wari uhagaze abandi bose babishe abandi bari bamaze kubatema bamaze kubashyira hasi umwe hano mama yararyamye hirya mukuru wanjye yararyamye hirya nka nuko ariko mpita numva nyine nzanye ubunyamaswa muri jyewe noneho umugabo umwe bari babwiye ngo nteme yaraje amfata ku rutugu akandeba mu maso yaraturutse kuri uruhande yatemye ngo ariko ngo diore ka kabyiniro kanjye nahoze mbabwira arangije aravuga ngo ubundi ngo aretse nka kwijyanira ngo kakwijyana ngo kareka ngo abantu bakareka kugutema ngo abantu barabura baragutema koko ngo kare nakakujyana ntugire ugukoraho ntihagire no kuvugaho ndamubwira nti yego ariko ndumva nabyemera nta kibazo arandiye ngo yego yego ariko ngiye kugusaba ikintu kimwe turakinyemerera ngo ngaho mbwira numve ngo ndakemera ndabone rero mwereka umuryango wanjye aho uryamye hasi aho ndabwira hari ikintu kimwe ngiye kugusaba kandi igihango ngiye kugusaba tukinywane uranyemera ko tukinywana ati mbwira uyu muryango wanjye rero uyu reba aha hasi sinagenda ntawe usezeye mbabarira uwo mbyukirize numara kubyutsa usezereho unjyane basezereho bamenye ko ari wowe unjyanye kandi basezereho bamenye ko ngiye hanyuma noneho waho uzajya ujyana nzajya njyaho aho uzanyerekeza nzajya nyerekeraho icyo uzajya umbwira nicyo nzajya nkora hanyuma noneho ngo bambyukirize ubundi twigendere ese akambye agahanga hahita ndeba nabi arakambye agahanga kubera ko ari mubwira ibintu bidashoboka pe ariko njye nabibwiraga kugira ngo umutere umujinya mu by'ukuri niyo gahunda nari mfite ntagira ngo umutere umujinya n'ubudanyice wose ko ari bamaze kunyicira umuryango bishe inshuti bishe abaturanyi bishe hirya no hino imiryango yashize itandukanye ubundi igihe narindi iki kandi ubundi nabonaga ko kubaho n'ubundi nta muryango ngiye kubana n'interahamwe ntabicanye numvaga ntacyo bimariye araje akambye agahanga araje arambwira ngo ahurumvara ubwo se ngo guhingwa yo niyo amagambo ngo icyo ni cyo gihe ngo wambwiraga nti yego noneho ba bandi bari bahagaze imbere bamaze gutema ba bandi bandi ba bavandimwe bagiye n'imiryango yagenda yari iri aho ngaho n'ababyeyi banjye ngo tungwe ariko ubundi wowe wamutemye vuba ngo cyarawe dugutemane nawe urakomeza kumurekamwe bityo ngo wamwishe ngo niba udashaka kumutema reka tuze tumutemere ngo tumutemere turagutemane nawe uriya mugabo kwa kundi twari tukikavugana yasubiye inyuma
ndabura ko mumbabare mbanze nsenge reka nge mfukame naramanutse rwose vuba nihuta hanyuma nubaha imana ndasenga ndahumiriza uriya mu byukuri bantemagere nziko bankubise ntago nari nziko banteme gusa numvaga ko bankubise bibabaje kwera ko numvishije umutwe wahise uhinda umuriro amaboko ahinda umuriro mubiri numvura cyuhiranye cyane birenze naje kwibona hamaraso nyuma mbona ko bantemye ariko muri ako kanya mpumirije ndimo gusenga imana ntago nzi ko bantemye nzi ko ari ibintu bankubise ariko bibabaje cyane ubwo ngubwo eh muri uyu musaya n'ubwo ngo aha ngari ho bantemye bwa mbere batemaga imisaya bagatema nyiramivumbi yo ngiyo n'amajosi ni ibintu bibi ubundi mbese urebye n'umuryango wanjye aho bagiye bawutema batemaga hano aha no ku majosi nagize ntya rubaha imana dasenga noneho kwa kuntema harantemye bitamanuka hasi ndagwa nahise manuka ngo gutye aha ndi batemye bwa mbere ubwo naharagiye noneho nguye ngo gutye nguye kwa kugira guye hano bahise batangira gutema hano bashaka rya josi ngirango niba barabonye batarimo kurishyikira ni imana yabikoze ntabwo ari gewe nena mpamvu twatangije ikiganiro dusenga buriya nkunda imana ariko ndanayitinye Imana iratinyitse umuntu ayitekereje neza Imana iratinyitse ku buryo buhambaye bakomeza batema hejuru muri ya nyiramivumbi ariyo bashaka tugihurabitse ko wambaje utari kuretse Imana yakwirokoreye ubundi ubwo nyiramivumbi ntibari bayiciye ngera navuga ngo barayiciye ariko Imana ntiyemeye kwicika kubera ko ari Imana ubwo rero baratemaguye baraje batsiga aho ngaho bamaze gutema rero ya miryango bari bamaze gutema ya miryango yanjye babafandimwe banjye ababyeyi noneho baraje musaza wacu ariko mukuru ntabwo bamutemeye aho ariwe navuze ko yaguye ku mbuga y'umuceri yari yubatswe n'abashinwa aho ngo hagati ya rugenda bari na kayonza ariko hari ku gace ka rugenda bari we niho bamwiciye bamwishe umugenda yirukanga kubera ko ndibuka ko yahururiwe n'umusozi wa kayonza umutangira umusozi wa rugenda bari uwa nyawe rumwirukaho bakamuka mu gishanga cyaho bitabahenda ubwo rero niho babashije kumutsinda naho bamwiciye hanyuma noneho ni ukuvuga ngo aho ngaho ku kanya bakimara kudutema n'abari batinye kwinjira mu rugo bose bahise binjira barinjira bari batemye bamwe bahise binjira mu nzu abandi bari bakiri hanze y'irembo bahita bose bisukanura mu rugo ni nabwo nabonye n'abari baheze hanze y'irembo ntari nabashije kumenya n'abandi ntazi ariko barinjira ariko abenshi bari bari hanze y'irembo bihishaga ngo amaso yacu nabo binjiye mu rugo hanyuma ariko ntabwo nababonaga neza bamwe ariko hari nabashije kubona kubera ko nahise rikubita hasi ubwenge buratakara ndababara cyane birenze ariko urumva nagire no mu maboko y'abicanyi nubwo nagize agahinda akagira n'umubabaro ariko narifite agahinda ko kumenya abantu badukoreye ibi bintu nabo bandi babyihishe inyuma urumva bari benshi hagati aho ngo ni ukuvuga ngo nakomeje kuryama ahandi bantemeye habahinjiyemo umugabo bita Bayitereza yari atuye hepfo y'iwacu yari musaza w'umudamu bita Mukankuranga yari atuye hepfo y'iwacu wari ucyumva se ubwo nari unyumva ariko arumva nyine ngiye kure nawe urabyumva umuntu wari utemwe kubabazwa mu mutwe bingana gutyo nubwo ntari nzi ko ngiye wari niyo yaba inkoni bari bube bankubisemo ariko numvaga mbabaye birenze ariko narumvaga kubera ko na nyuma yaho naje kuhabyuka ndaza kubibagereraho nabyo noneho uwo Bayitereza ahise yinjira mu rugo ngo babazungu bapfuye ngo n'ababazungu se bajya bapfa ngo kakantegwa kafe ngo kakazungu ahita azamura ikirenge akandagira hejuru y'intumbi ya mama akandagira hejuru y'umurambo we arangije agiye kuvuga aravuga ngo ariko uyu mukobwa akantungura urutoki kubera ko mama yararyamye ahagaruka hepfo ngiye ndyamye imbere ariko ahagaruka hirya uyu mukobwa mureba nguyu nguyu ngo mworosore ngo numvishe amakuru y'uko yaba yari afite indangu nawe muyiteme ngo amakuru ndayafite ngo nubwo ari mutoya nk'uko yabivugaga ntarabyumvaga pe mu by'ukuri gusa numvaga bivugira mu majwi asa n'ari kureho gato urumva ngo twe kwari kubaye kuzima ni uko nguko nari nibushyire hejuru bari bagutemye ukuri hasi nako kuryamye hasi ariko narumvaga noneho hari ukuntu nagiraga rya nkasa n'urambura ijisho ariko buhoro muri amaraso yatembye menshi yazize mu maso Bayitereza ndamubona ariko nta kundi byari bugende babandi yabwiraga ngo nari mfite inda ngo banyorosore bayiteme niko babikoze koko bahise banyorosora imyenda bayisiga hano basiga banyambitse ubusa ruvuga ngo igice cy'inda cyari kiri hanze amabere ari hanze arangije barareba nagiraga mu nda hato cyane pe hato kandi urumva ko noneho nta rwo twanahirwaga kurya urumva mu nda hakabonetse igifu kirimo ibyo kurya ngo nijute hagaragare na wa mwana yandi ubwo ntaherekwa kurya urumva nta buzima bundi nari mfite bwagomba gutuma mu nda hatumuka kuburyo hagaragara kandi ni ukuvuga ngo uriya mwana wagera mu byaye muri 1994 ku itariki 10 z'ukwacyenda jenoside yabaye ngira ngo badutegeka icumi ubu urumva haburaga iminsi ine gusa ngo ndayuzuze amezi ane uretse ko nari n'umukobwa kandi urumva nari nkiri mutoya
mundari hato cyane ariko sicyo cyatumye itagaragara n'Imana yabikoze nuko ariko uruva kwiyodaye kuko yari irimo hano banje umuntu cumuhano kukibuno watu ngo bari barapfuye ngo bari buzi ko buzapfanga idazahwanye n'imigongo ngo ntayirimo ngo ntayo gafite baraje bakomeza kwinjira mu nzu bafata ibintu binjira banyuranamo babyigana basahura abafite ibyo basahuye abandi basubira bajya gufata ibindi ntabwo babirwaniraga rwose abinje abatemye abinjiye bwa mbere aribo bana dutemye bwa mbere nibo banje gusohora ibyibanze abandi binjiramo buri muntu atwara icyo abona ashaka bako nta rutangira nta wababuzaga nuko ngo rero ngo kuko bansize muri ya mirambo banyitsigamo bazi ko napfuye hanyuma musaza wacu bagiye kumubitsa ahantu bita kwamurana murana yari umugabo ufite urugo n'umudamu we mukarutamu ariko akaba ari umuhungu w'umugabo bita Karera na nyina mukagasana ubwo ngo ubwo musaza wacu ngo bari bumwikuze ngo iyo yari yo nyenzi inkuru ngo iri yibura ngo natwe kudutema ntacyo byari bibe bimaze mbese urayangira ngo iyo bamuburumenya ariko siko byari bugende bari buduteme kubera ko impinja bari batemye se twazirushaka iki niko navuga hanyuma baramutwara ngo bagiye kumwikuza ariko gye nubwo bari bagiye gutyo bigeze umbaza utese ubwo nabashe kumva ese numvaga numva narumvaga buhoro ariko nagerageje kwabyuka kwera uburakari n'umubabaro n'agahinda kenshi nagerageje buriya uyu munsi iyo ngize ntiyakagira ikintu kindakaza buriya nuko wenda kwera gusenga ngira uburyo nyimanajinga bwa burakari n'umubabaro ngize wakukanya ariko ngerageza gufata ibintu by'imbaraga ndabiterura habureke mbyikore ne kugumiza gutegeza kanaka wambeshye nkashyiramo imbaraga mbese nkurikije umubabaro uko ngomba kubikora kandi kanaka mbeshye nagerageza ndahaguruka nkurikira na bari abantu ntabwo nagiye kure nahise ngenda ndarunguruka gutya nkabara ku gikigi cy'amarebo mbareba n'amaso ndeba na babanda batwaye ibintu byo bikoreye ubwo hari hatangiye kuvuzwa iki kuvuzwa amafirimbi amafirimbi cyu mutabuke muze twihembe iyo ngiyo ngo bari bagiye kwihemba ku nka za musare muze twihembe ku nka za musare ugusohotse mu rugo hari umuharu wari imbere y'irembo ryacu nyine wacu ukazamuka mu mugenderero twari twarahariwe umuhanda ukazamuka ukajya mu muhanda utambika ntabwo hari ahantu hari ibintu by'ikibaya kinini kidahinzemo imyaka habaga harimo ibiti by'imihengeri imigengeri imisagara naho ngaho duvara aho babageni izo nka rwose ngo bagiye kwihemba noneho mu minota bamwe bataragerayo musaza wacu wagerageje gushaka gusohoka muri ya nzu yo kwa munana kugira ngo ahunge noneho uruva yaragiye kubacika kandi bari bazi ngo bamubikije aho bari bumubone niba baravuze bataraducitse ngo agisohoka imbere y'umuryango yabonye agahoro bahatisha ibitoki arakabatura ko ahasakiranira n'abantu nanone bafite imihoro ubwo bagiye guhita bamutwara kubera ko baravuze ataraducitse ubwo ruvuga ngo amakuru dufite ni uko yagakinze gutya mu gahanga bagiye kumutema gutya mu mutwe bahita batema ka gahoro karamucika kagwa hasi bamwe n'abo muri bo uwo wari ugiye kumutema ngo ahita asa n'uhuta umuhoro ugwa hasi musaza wacu yaje kwiruka ngo ngiye kumva numvishije induru mpita nongera nishushanya gutya handi nari ndyamye ariko hagati aho ngaho mbere yo kugira ngo mbyuke ndebe bari abantu ngaruke nkibyuka nahindukije amaso ngaruye amaso hepfo ku babyeyi banjye muri inkoko zirimo kubarya zatangiye kubashondagura zimiragura inyama zabo ariko ndatekereza ariko se aba bantu bahise bapfa ngiye kandi nakumva nkibasha guhumekamo ese ubu koko bapfe numva simbyemera ariko ntangiye ko nazibarya numva ngize agahinda kenshi ndavuga ibyo byose wenda basanga koko bapfuye ariko se ubu barapfuye buri gihe ukunda umuntu cyane cyangwa se nk'amaraso yawe ntabwo umva ko yapfa ntumva ko ari icyamuhungabanya ubwo namaze kubibona inkoko zirimo zirya abantu bacu nahise ngira gute nahise ngerageza naragendaga iseri yahise iba nyinshi nacira amaracandwa akanga kuva mu kanwa agahera hano ku munwa nkahanagura urumva amaraso amvuyemo ari menshi nahise ndwara umwuma yasereye kuba amaraso amvuyemo nkagenda nzenguruka ariko nkagerageza urumva ngo babandi bo kwirembo maze kubabona ariko mpindukiye nsubiza amaso inyuma mbona inkoko zirimo kundira ababyeyi zirimo kundira umuryango ninjiye mu nzu ngira agahinda kenshi nzana ibice by'imisambi naje igice cy'umusambi kimwe nzana ibintu by'ibyenda bibi byo bari basigaje batagisahuye by'ibintu mbese bya bindi bikoranwa mu rugo ndaza mpageze n'ubundi nsanga zirimo kubarya ndabanza mbakoraho nkanyeganyeza nakoraho nkabona reka da ntawe unyagambura mukuru wanjye bamutemye uburyo navuga ngo bamutemaguye nubwo batemye ku gikanu batemaguye ibice bya bivuga ngo bya bindi wabonaga ijosi hari akantu gato kakirifashe nta buzima bundi yari agifite ariko nibwiraga ko wenda hari uwagira cyo akaza kuza wenda kwinyagambura nkabona ko yahembuka mbonye rero ntawe uhembuka ikindi nkoko zibarya mbireba
ndangije ndavuga ntirikambanageho ibi byenda agenda cyahumekamo gake ariko nkokoze kujya kumuza kubarya ndora kuko numvaga binteye ikibazo nuko ubwo ngubwo arabanazaho ibyo byenda mbaragaho n'icyo gice cy'umusambi giye kumva rumva induruzirongere ziravuze nduruzogiye kuvuga nahise nsubira hahandi bantebe nishushanya kwa kundi bahandemeye ndahasubira maze kwasubira ndaryama ariko izo nduru zimaze kuvuga ubwo babaga bavumbuye umuntu byanga bikunda hari yavumburwaga nuko ubonye usa naho bakubonye kubera ubwoba cyangwa batarana kubona cyangwa koko bakubonye ariko izo nduru bazivuzaga ariko wabonye umuntu uri filimbi bagenda bazivuza ubwo nyuma aje kuza kugira numva intege zirimo kwanga zikomeza kwanga uko iminota yagendaga ishira uko amasaha yagendaga yiyongera niko numvaga intege zigenda zimbana nkeya nongeye kuhishushanya nongeye gushaka kwabyuka byarananiye ntabwo byankundiye ubwo haje kuza abantu muri kwa kunarirwa kwabyuka naratabamye ndagenda ngera avuga ngo nari napfuye ariko nanone ndiho ariko kubera intege nke y'amaraso menshi yamvuyemo haje kuza abantu ngo baje kurunda imirambo yacu ngo bayihishe ngo guhisha ibimenyetso ngo kugira ngo inyenzi zitabona ko abantu bisha abandi abicanye hari abantu bigeze bica noneho baraje hari umugabo wa mugabo Kamari Pierre wigeze abwira papa wacu yuko ngo kuri liste ngo kutode badushyizeho turaba gatandatu yongeye kugaruka mu rwaje kugaruka kurundi iyo mirambo ngo bayihishe none hagarutse rwose nge ntabwo ndavuga kuvuga ngo baradutera batujyana baradutera bajya kutujugunya nta na kimwe nari nzi pe ntacyo nabashije kumenya naje kubimenya ari uko haboretse umuntu nkura muri ya mirambo Kamari Pierre ngo yazanye n'abantu benshi batandukanye kose nabashije kubamenya gusa amakuru nge nayamenye kuko yahageze iyo mirambo yarirunze kubera ko niwe wageze mu rugo iwe aza kuvuga ngo abantu b'iwacu bapfuye bose ngo ariko hasigare mu mwana umwe ngo awundi Diorende ari we giye kuri cya kibyiniriro aravuga ngo abandi bose bapfuye ngo babaye butita bakonje ngo ariko Diorende ngo aracyashyushye ariko ayo makuru kuyamenya twayamenye nanone iyo mirambo bamaze kuyirundanya bayirundanya mu nzu muri saro ahagaruka ku cyumba cyo hepfo bamaze kurunda iyo mirambo bakurugi bari barusatuye hasemo akaruka agapande kanzugunye baraje barataha bajya mu rugo bakijya mu rugo rero nduvuga ngo bankundi umumama bita bankundiye yajyaga yikura ibyo kurya mu rugo yasaga duharaga kuri agakora ibijumba akajya guteka tudahari duhari yarazaga gafata n'umuhoro akajya gutema igitoki urutoki akajya kwirira mbese yari umuntu usa n'uwibera mu rugo ariko afite aho arara nuko hageze raje gufata ibyo kurya iwacu kwa kundi yaramenye kuza kwitwara ibyo kurya mu rugo hageze asanga ngumirambo y'iwacu yose irandagaye hasa aho ngaho irarambaraye yabuze intege zijya gukura bya bijumba buri intege zijya guca cya gitoki nuko arangije aravuga ko ajya kwisabira ibyo kurya kwa Kamari yaragiye ajya kwa Kamari gusaba ibyo kurya Kamari Pierre wa wundi nawe n'ubundi nababwiye mbere batubwiye ibyo kuri liste turi aba gatandatu agezeyo rero yagiye Kamari bavuye kurundi iyo mirambo arangije agira gute arasuhuza asuhuje asanga Kamari Pierre arimo arabwira umudamu w'igihugu n'ubu bariho bamubwira ngo joyi we ndati umugabo arabwira umugore abantu bo kwa Karihaya mu rugo rwa Karihaya rwose ngo habe n'uyu warukotsemo ngo bose babishe atuzi ko turundanyije imirambo yabo tugasanga harimo umwana umwe ugishyushya ati wagishyushya ati wundi Diorena ati byo rero saraza kunogoka nimugoroba ati ariko abandi bakonje nta n'umwe muzima ati uriya nawe araza kunogoka nimugoroba ati ibyo aribyo byose naho bankundi kwa ko agiye gusaba ibyo kurya twatangiye dusenga ndavuga ngo ni Imana ariko ndarayikunda pe nayo igi bimenye irabizi no ku mutima igi ndayikunda bankundi yagiye gusaba ibyo kurya ariko ni Imana yamujyanyeyo urumva yuko yavuye mu rugo avuye kurebira areba imirambo yacu kundi ryamye ntabwo atasi nabasha kubona imbaraga zihari ibyo kurya se yakuri ibyo kurya aho yazamusa agiye niho hatumye amenya amakuru yuko mu rugo iwacu abantu bose babishe ariko uwo bita Diorene ariwe gewe aracyashyushye yavuye gufata byo kurya bijyana mu rugo iwe ariko ngo yabizanye atabizanye yumvaga mbese yahita amanuka yiruka akaza kureba ibyo byo kurya akaza kubika ibyo byo kurya agahita aza kureba muri ya mirambo kuko ariko yabikoze ni nawe wabashe kunkura muri ya mirambo aho bari baturundanije n'abandi bose urumva ngo narunzwe mu bapfuye ariko nge nyine nari nkiri muzima gusuretse ko nari natabamye napfuye mbese urumva ngo imbaraga zanshiranye nanjye nabaye nk'uwapfuye bankundi rero yaje kuza kunkuramo yankuyemo rero ariko ako kandi yahise ankuramo ariko yarahageze ahageze arashika ibiriti buriya nk'ubwo hano hantu hari umwijima yaravuga ngo ushobora kubasha kumenya igipimo cy'umwijima uri imbere yawe cyangwa cy'umucyo uri imbere yawe iyo uhumirije urabasha kubibona buriya n'abantu bafite umugabo wo kutabona icyo kintu kijya kibaho aricyo kibasha kubafasha no kubasha kugenda buriya noneho uko
tabamye nkazanzama ntanye imbaraga zashize bandunze muri ya mirambo bwanakize heje umukuru wanje kandi ari umusore rwose ari umukobwa gikumi numva noneho umva yanyishe noneho n'ububabare bwo gukora temwe yarashe cyakibiriti mbona umucyo muri gewe ariko nkubona ntarambuye amaso ariko mbona ndabona ikintu kibona muri gewe umucyo umwezezi rwose ugaragara ariko ntareba numva umutima uramwe ngo ndirwane no kurambura amaso ndebye ngerageje kurambura amaso mbona iringiri ruko ruvuga ngo ukuyareba urabona uko ndiye kunguka urabona ko amaso yange ntabwo angana iringiri ubwo noneho niryo ryari rindi ryagiraga hanze ari ryari ryaturumbutse ino nubundi urabona ko uko nsanzwe ubundi ndebesha iringiri kuri kona yandi yara niko rindi ryari rimeze noneho najya kurambura amaso ngo ndebe nkumva byanze kuko rindi ryari ryafashemo n'amaraso y'amaraso yose yamanukiraga muko yako aho nari njyana noneho nagerageje kurambura ijisho ariko ubwa kabiri arashe kibiriti umwambi wa kabiri kibiriti iryo nabashe kurambura rikankundira niri ndambura amaso ngiye kurambura amaso mu maso yako yako yarafite umwezezi uri hafi ye ubwo gena mureba n'abarashaka kubasha kumureba ndi hasi ndabundi bankundi ndi yo ntimbese ni wowe piwe ntini wowe ahisa ahita jimya wa mwambi arawuzimye amaze kuzimye ngo yiwe ngo none se ngo muzimu ngo aravuga niko yavuze katavuga buke ndabwi ndi woya ntabwo ndi umuzimu nge ndi muzimu none se muzimu aravuga nyine nti woya nge ndi muzimu ariko navugaga gakye rwana nabyo no kumbura amenyo numva bingora mbumvura ukagira ngo ni igisebe barimo kutanyura ariko ndabasha ndavuga gakeya none harangije umwambi ukurikiyeho yahise awushyira mu menyo gutya awuhakisha amenyo arangisha afata ukuboko arakuruye naratatse kubera ko numvaga wagira ngo mbese ni nk'uko yagukeba wumva nk'uko yabaga ukuboko akaba kuzamura mu biragukura ku mubiri mbese ukuboko gusanzwe gufashe wumva ngo yiwe ngo ukomera ngo rose ngo impore ngo ndakwishe se ngo yiwe ngo kanarije kugufasha aho yaragejeje yarakure yakavamo nk'igice gitoya amaguru hari igice cyavuyemo ariko igice cyahagarwa hejo aho mukuru wanjye bamuryamishijeho hamwe ntabwo hahise havamo arabanza aratuza ageze aramwe ngo ngo ndashaka kugukura muri iyi mirambo ngo nkakuruha n'aba bantu bakuryamishije hejuru ngo kugira ngo bekukomeza kukwica ngo wenda wabaho arongera sindi mwambi aho urashobora gufatisha mu menyo aho ufatisha mu menyo noneho yakuriye vuba ahita nkuramo akuriye rimwe ahita adamika aho haruguru abambashe kuvamo wese abandamitse aho haruguru y'iyo mirambo yindi y'umuryango wanjye ubwo bankundi yarahansize wose sinavuga ngo yakoresha iminota niba ari itanu mbabwiye ko igihe urase kugenekereza ariko ibyo ngibyo ntabwo ari cyane gusa yakoresha igihe gito cyane gishoboka yaragiye ajya mu rugo iwe aho hepfo iwe aho bari bamwubakiye ku kazu k'uburushyi arangije azana uducuba tubiri kamwe karimo amazi ashyushye n'akandi karimo igikoma hanyuma hageze yaje gufata ka kandi karimo amazi ashyushye akazajya asiga kuri ya myenda hano mu rutugu hariho ahandi bantemye kuvuga ngo iyi myenda yari yatebemo gutya mu mubiri niwe wabashije kubinyereka none harangije amaze gutosaho n'amazi atangira kugorana gukoramo ya myenda yari igisemo nawe ubibona niyo mpamvu bavuga ngo narinzi ko bankubise ikintu gikomeye mbese kibabaje kiremereye urumva mutwe sinahirebaga hano mu rutugu myenda yari yatebeyemo icyo urumva mbabara birenze ariko ntaramenya ngo musoretse ku mubiri ko nabonaga nagiye mpaho amaraso menshi nuko arangije akuramo akagenda akura ya myenda yayikura nanone nkumva arasa nakuramo inyama cyangwa imitsi akura mu mubiri wanjye mbabaza ndongera ndataka ndamubwirise ko ndimo kubabara arangije arambwira ngo rega ngo ndireba gutemaguye aha hose ngo none imyenda yafashemo ngo nintayikuramo ikaguma mu mubiri ngo ntayiza gutera kubora ngo usange irakwangije ndihangana urashinyiriza kugira ngo ntanasakuza nyine bakatwumva nabaga ntako ariko mbabaye ariko ambaye imyenda itatu harimo n'umupira w'imbeho ahita awufata wuzinguriza umupira w'imbeho ntabwo ari waziguriza ahubwo umupira w'imbeho yawuzinguje mu mutwe ngo ahise afata undi mwenda agenda azirika nka hano yamaraso asa n'uyongewe kuyafunga kugira ngo ariko wenda yahagarara ubwo ngubwo no mu mutwe naho niko byagenze amaraso yatangiye kongera gushyuha kubera ko yagendaga amesamo akoresheje icyenda muri ibyo ngibyo yarakuye aho ngaho agira ngo reka ayo maraso yagabanuka ku mubiri ubwo rero arangije abonye ko ayo maraso yaratangiye kuva asa n'utuzana nyihoreye aho gato ariko areba hirya areba hanze avuga ati ubwo bikomeye naca mu miryango y'inyuma ariko avuga ati bambonye n'ubundi banyica bankundiye rero ubwo ni ukuvuga ngo yaje kuza kumpa kuri cya gikoma mu gacuma ndibuka ko narasamaga bikananira ariko akagerageza gufata ya menyo akawumvura cyane ngo kugira ngo arebe ko yagisuka nibura kikamuza kikagenda ariko kaza kugira ikintu kindamira ubwo ngubwo cya gikoma nacyo ntangiye kukinywa yansomesha nka gatatu amaraso mu mubiri atangiye gushyuha kubera cyari gishyushye ya maraso atangira kuva akagerageza gushaka uburyo akomeza gufunga aha hantu ngo amaraso ye kuva ariko bwari uburyo bwo gutabaza ndamushimira pe yarakoze ubwo rero byaje kugera aho amaraso ntiyakomeza kuva cyane birenze cyo kora aza no kunkuramo anshyira muri cya cyumba nababwiye cyari kiri munsi ya salo aho bari baturunze aho ngaho
aranjanyanyagiza aho ibyenda bipfuye byo byandi byo gukorana byanduye aranjansiga marambwa ati rero ati Diorene ntikarame ati ndagiye ariko nibinkundire ejo nzagaruka ngufashe ndebewe ndari bana twaza shobora kugira uburyo tuhagukura nubona ntagarutse kandi umenye ko nabuze uburyo bwo kugaruka ndavuga yego koko bankundire ntago yabashe kugaruka ntago yabashe kugaruka ko yakondibuka ku munsi wejo nibwo baje gutwara imirambo y'umuryango wanje ba abantu bari baraje kuyirundanya nabandi batandukanye nibwo baje kuyitaba bacuka ikino gwe nyumaho ngo yinzu baza kuyitaba ariko bayitaba giye bankundiye yaguyemo aho ni hahandi mvuga ngo vuga ngo umuntu yararokotse n'ubundi rena yatemwe pe ariko njya vuga ngo aho ni ho narokotse bavuga ko ari ho narokotse n'ubwo ngo baje gutaba babandi baza kuyitaba mu gitondo nijoro yaguyemo ngo rwa ngo yabansanga mu babara ntavye mu bandi cyangwa se bakanogonora mbese navuga ngo nibwo buryo njya nkunda no guhumwanya nka nagaciro cyane nkabwo nti imana ndokoye mu buryo bw'akanya gato cyane wagiye ni filime ngo baje gutaba baba wa muryango wanje bagenda bacukura urunogo urwo inyuma aho ngaho y'inzu y'urugo baragenda barabataba gye sigara muri bya byenda cyangwa byenda amaze kubisigaramo rya joro ntabwo naharaye nanjye naje kugira ntya ndikayakaya sinzi ukuntu nikayakaya ko yakwiranga umuntu w'amafaranga barayatwaye maranga muntu bari ducagaguriye hejuru nuko nikayakaye gutya mufuka y'ikabutura yari nambaye imbere y'ijipo nsangamo agasaha hari agasaha nifite karacitse ishene iruhande rumwe noneho hari umuhungu twajyaga twita ngo ni mubyara wacu wajya bakora ubuforoderi ajya muri Kenya ajya za Dubai niho yari akankuriye kari karabuze ishene mu Rwanda ariko noneho nkakunda kukiyambaza nkagashyira mu byangombwa byanjye nkashyira mu isakoshi nayigeze cyangwa mu mufuka w'umwenda ubwo naje kukareba nsaga saa 8:40 saza ari saa 8:40 z'ijoro saa 7:40 z'ijoro ndangije nibwo nagerageje gushaka kwegura kubona birebaga ibyo ndyamye muri bya byenda ariko babandi babatabye kumanywa nuvuga ngo naragerageje ndabwira ngomba kuva aha hantu ariko uburyo bwo kuhava ndabona bungoye nyamara uko biri kose nagerageje kuhava ariko Imana yarafasha biremera narahavuye ariko mpava bingoye ariko muri ya masaha nahavuye saa 7:50 havuye saa 7:50 zuzuye nagerageje uko neguka bikabanza bikanga nagerageza kweguka bikabanza bikanga ariko nza kugira n'Imana iracuboza ndahava naje gusohoka rero nsohoka mu rugo rwacu ahazamuka gose kame musira ngomba no kuzamuka kuko sera ngomba kubishobora aha manuka niho hari hanyu ruhenda manuka manutse ndagenda manuka mu nzira twanyuragamo tujya kuvoma cyangwa se tugiye Kayonza ndagenda ntunguka ku mugabo witaba butaza rutuye munsi iwacu iwabo babankundiye aho ngaho ndatambika mbantungutse ku mugabo bitaga yarapfuye ngo ntakiriho ku mugabo bitaga Mbarukuze ubwo na ari amakuru kuyavuga ni maremare ariko Mbarukuze uwo nguwo ni umwana w'umuhungu wari wararerewe iwacu mu rugo ku buryo papa atari abana na mama uwo Mbarukuze yabaga iwacu ariko igitangaza kirimo ikibabaje kirimo agahindaga igishintu giteye agahinda muri byose njya mbwira ariko Imana ijye ibireba twara ababariye pe kandi Imana ibababari uzabasha kwihana kiyeza izamubabarire ariko twebwe ku bwacu nk'abantu barokotse genocide dukurikije ubugome ndekakamye twakorewe twarababariye mu by'ukuri ngiye rwose ndavuga ngo ese ndabundi nta kugeza kuri uno munsi avuga nti ngiye sijya kumfasha umuntu ndobanuye ngo arasatya arareshya atya no nzi ko umuntu ari umuntu kandi nzi ko niba ruvuga mu mutima wanjye warabohotse Imana yangira ubuntu ndabohoka Mbarukuze uriya ari ruvuga ngo inzu yabagamo amaze gushaka ni papa yimwubakiye hiye n'umudamu wamurambagiza n'ibyabafashije kuvuga ngo kubaremera ni papa abikoze ariko yarereye iwacu mu rugo akuri iwacu mu rugo nka musaza wacu uyu mfura yacu ariko twabyitaga ndetse ntazwe twita bashikibe ariko musaza wacu waguye biciye aho ngo ku mbuga y'abashirwa aho ngo hirya ngo hirugenda bari bamucinge ari nyinshi ngo yabaruhije urwo muntu wafashwe n'imisozi itatu ntago byari byoroshye ariko cyambaje kikantera agahinda n'uyu munsi wa nonaha cyo kora aho ari ubwo nawe yarapfuye ariko n'uvuga ngo pe yapfuye ari umuhemu ukomeye ati yo kwica mukuru we muri umuntu nawe akamwica mu bantu bamwisha urubezo kuri nawe akaba arimo byarantangaje n'icyo gihe nibyo wari warakuriye mu rugo rwanyu na wari mu babisha bo musaza wacu mukuru witwaga Nshimiyimana Jean Pierre yigaga muri universite y'Ubutare Genocide ndahuye ngo bamwishe byagoranye kuko yakwari rutsa bava muri Nyawera yambuka mu gishanga hasi bahena arambuka afata agira ngo zarajya gufata rugenda bari hasa ngo ku mbuga y'abashinwa niho Kayonza yamutangiriye rugenda riramutangira ubwo Kayonza nayo imugerekanye itamworoheye nuko ahita bamutsinda aho ngaho ariko mbarukuze ikintu cyantangaje nuko nawe yararimo kandi mu by'ukuri ngo wabarwa nka murumuna we
yarareye mu rugo rwacu nubundi yaramaze no gushaka yazaga mu rugo akinjira mu nzu nkwinjira iwabo nta muhezo ntaho nta mbese ntaho rwose ahejwe ariko biratangaje ubwo rero ariko imana imubabare ubwo nuko ngo nawe nubwo atabashe kubaho ariko byo byose yapfanye uwo mugayo niko nabyita hanyuma rero yaje kuza kuvarwa muri iyo mirambo nabankundiye uwo aho ngoza kuza kuhabyuka ndamaruka kwa babutaza ntubuka kwa mbarukuze mbarukuze mpatunguka iwe yaravuze ngo yewe ugenda ugenda rijo ngurindi ndabwira ni jewe Diorene mushiki wawe wende Diorene mushiki wawe ntuko kwa karihaye nti wanyu bivuze ngo Diorene kwande yumvaga atabyiva kwa yarabizi uko byagenze ndabwo nti mushiki wawe ahita ngo yabivugaga afite babaga bafite igitoroshi bakigize batyo umuhoro hafa ni ibintu bibiri byaga biri muri amaboko kwa ngo bararaga ngo ari maso ngo kugira ngo barinde umutekano ngo wawe umutekano wabo nta n'uwagomba kuguhungabanya kuba ngabanya ngo wabandi se hari ubuhangano n'andi rose ko ari mara ashaka kugira ngo nyine wende duhe nabo bafasha nabo bagize bana ariko nabo ku rundi ruhande badufasha nuko araje ahita avuga Diorene ndi karame kuye ahita azimya rya toroshi ahita amanura wa muhoro namusanganye n'umwana bereye mukuru we wo kwase wabo nshimihigo nshimihigo ngo abyarwaga n'umugabo itakanyarutoki kandi kanyarutoki ari se wabambara ukuzunguka ubwo ngubwo banjyana mu rugo kwambara ukuza aho ngaho mu rugo mu nzu baraje banyinjiza mu nzu bakinyinjiza mu nzu Mariya mbonye umva Mariya yabarwaga nk'umukazana wa mama cyangwa wa data ambonye nawe arumirwa kuko nubwo nayo ngifite ibyo bisebe byasamye nyine mbese nteye agahinda n'akabaro kenshi nuko mbarukuza arambaza ngo ese ngo Diorene ngo urajya hehe ngo urava ukajya he nari ndahindukira mureba na kababaro n'agahinda ariko mvuga nti ngiye mvuga nti uzambona azanyica cyangwa se ntabone ko wimpuha kandi ukora kantwara sava ariko nta kundi mbarukuze ndagira ndabwira nti none se mbarukuze kuza uko byagenze iwacu ko wabyumvishije gusa amakuru ntiwigeze uyumva nta barabyumvishije uko byagenze nta bahari uko byagenze byararangiye nta nahandi nagira bizi ku gihugu cyose cyabaye imiborogo none wambwira ngo ndava he ndajya he ntubwo nje hano ntiwishoboye nawe unyitwarire hanyuma umpishe ngo reka reka ngo reka reka ngo nkujyana hehe ngo ngufate ngo maze nanjye banyice ngo aya none ndabona niba utabishoboye noneho nawe unyiyicire ngo reka reka ngo sigiye kwizigama ngo nisiga amaraso yawe se nigiye wakugize ni ngo aya ngo ariko sinana kugumana ndamubwira ntacyo n'ubundi reka ngende agende nigendere ubundi nagenda muri ibyo bihuru ngende mu nzira uri bumbone nyine hafi aranyice agiye kumbwira ano ntagiye kumbwira arambwira ngo ariko se ngo Diorene ubundi ko mwana inshuti zo kwa Habyarimana kwa kurya ku munazi ngo nta kuntu umuntu yakujyanayo ngo hari cyo buriya bagutwara ngo mwarabyaraga ngo mama yarabyaraga bakamuhemba yarwara bakamurwaza bakamenya inka mu rugo bakamenya urugo ngo ngiye gupfa kukujyanayo ngo ndumva ntacyo bari bugutware ariko bwari ubujye bwo kunyikuraho kugira ngo nawe nyine atanzira ku rundi ruhande ariko nubwo kuvuga ngo n'ubundi iyo nguma rwo ari buvuga ati dere ngo uyu nabonye umwicanyi bakanga bagabana ariko we muri bwa buryo Imana yavuze ngo yantabayemo yakoreshaga n'abanzi yategeje kunjyana aho hantu kandi mu by'ukuri koko kwanjyanye Kayonza ntacyo nabaye yanyambukije hasi tuvuye kuri Nyawera umusozi nyine twarukokiye hariho twari dutuyeho durafata hasi ku gishanga mu duce muri aho muri icyo gishanga cy'abashinwa bahingaga muri umuceri baraje baturunda mukadufata Kayonza tugera hejuru ku gasozi aho itaba ritangirira rya Kayonza niho kwa Habyarimana bari batuye araje agiye kumbwira arambwira ngo oya ngo Diorene karame ngo ntago nkugeza muri uru rugo ngo batamenya ko ari gikuzanye bakanyica ngo kandi nawe ntubivuge ndavuga yego arambwira ngo arambwira ngo giye kugushyira muri utu dusaka turi mu mibyari twari turi imbere y'umuharo wabo ngo noneho ngo uruhukeho gato fata agatege ngo nurangiza ngo ugende ukomange ngo ubabwire ko ari wowe wizanye ngo kandi uje ngo bagufashe ngo turebe niba bari bukwakire ngo niba bari bukwice se ariko ntabwo bakwica ngo akora imbara bakwakire ngo ndahita ngenda ngo nanjye bitaza kumenyekana ngo bitaza kunyeraho ngo bakamenyekana ko ari igihe kuzanya ngo kandi ngo ntubivuge ndabwo ntihumura ntabyo mvuga narakomanze niko byagenze maze gukomanga nabo bagiye gukingura bakingura bafite itoroshi bakingura bafite umuhoro mbese navuga ngo niyo ntwaro nibwo buryo bari bahawemo amabwiriza abantu batandukanye bati mwirinde nuko ntwaro n'izi cyokora umuhoro bari bafiteho n'uwabo kuyako rwose nibuka umuhungu wabo umwe ko ari wagiye mu yicwa ry'abatutsi yagiye akora yicwa ry'abatutsi nawe yazigize mu ruhare w'ibitarusanganwa bari ufite umugore bita Mukantaganda ariko abasigaye ndumva nta wakoze ubwicanyi muri Jenoside pe kuyako n'iminsi nahabaye n'igihe cyose nahamaze ndumva nta muntu nigeze mbona ajya mu gukora ubwicanyi bwa Jenoside bwo gutema abatutsi nuko baranyakiriye bakimara kubona ko ari igihe bahise bahamagara mama wabo bajya bakunda kumuhamagara kwa kundi tuvuga ngo mama bo bamwita ngo ni mamaye ngo mamaye we ngo dore Diorene
gutiyorere guceceka guceceka bahise bagira gute bahise bakira mu nzu bahita bakinga bamaze gukinga ngo mama barabyuka bashiki babo bari baharaho harimo witwa Libera atari mu witwa Gasima barareba baranje bareba ukuntu bangize baranje bajya mu cyumba bazana icyayi bagerageza gufatanura amenyo bumva hari hajemo n'imbeho na kwa kubabara amenyo yagagaye n'ubundi bafatanura amenyo baramfasha abantu icyashye bagakoresha ikiyiko barangije bafata imeza batereka nkariya bajya mu cyumba cyarahagara ku nyuma nta dishya ryabagaye bari batereka imeza baterekaho intebe bari bafite intebe zasheze baragerekeranya abandi barabafasha baranyuriza bajya hejuru muri purafu ngeze hejuru muri purafu nasanzemo umwana w'umukobwa umwana w'umukobwa ndumva nawe yararokotse ndumva yararokotse jenoside kuko yakoraganiye ambwira ko yitwa Mulisa yavukaga i Rwamagana ubwo wenda sinavuga ku mateka ye maremare gusa nawe yaje kurokoka ariko ni ukuvuga ngo kwa Habyarimana nibo babashe kumfasha kurokoka nubwo naje kuza kugerera i Rugendabari ariko nagiyeyo ariko inkotanyi zatangiye kugera mu Rwanda zitangiye kubohora igihugu ariko zigenda ziri mu rugamba rutoroshye rwo kurwana n'abasirikare abajandarume ntuhafi aho twabaga tubabona rwose bafite imbunda bafite intwaro bahagara gashinga ibirindiro bakarwana n'inkotanyi ariko inkotanyi zazaga buhoro zikaza bucece ariko uwo zabashaga gushyikira zahitaga zimugarura inyuma aho zivuye kuko habaga hari umutekano zigakomeza kurwana n'abo banzi bari bafite intwaro abandi b'imihoro nabo ubwo bageze abashyirwa bamwe batangira kwiruka ariko bitabujije ko banaguciye urwaho bagucuraga inkumbi n'ubundi aho babaga babimaze kugera bahunga baza kuza kungeza irugendabari turahava tuza kuza bageza aho biti rutare na musumba nawe interahamwe zarahansanze buriya muri jenoside nitwaga Francine n'umwe harimo abarengita nkaryitaba hariho umwana w'umukobwa waho kwa Byarimana wari wabonye ubwo bwicanyi bwatangiye arahamuka ariruka arahunga amaze guhunga nge nsigara nitwa izina rye kurya naho ngaho interahamwe zansanze nari ryamye mu mishibuka y'inturusi aho ngaho hirutari na musumba ariko tutaragera aho ngaho hari amavuri y'abashinwa ariho naje kubona umuntu papa agiye neza waje kuza kuhankura akanjyaniwe aho biti Murori namwire ngo bitamwizihize yankuye irutare na musumba ariko hagati twa tutaragera kuri ayo mavuri kwa ayo mavuriro yari ariho isoko rya ndiribamo imyunyu amasabu n'amakorugati buri kimwe cyose gikenewe cyari gihari kuko yakorwaga ngo ryari isoko navuga ngo ryari isoko ry'intera hamwe ngira ngo bari bazi ko inkotanyi zitazabageraho si gusa ubwo rezo izo ntera hamwe zahita sezigiye urusura kenda nari ndyamye banyoroshe aho ngo muri iyo mishuka y'intusi ngo nguyu ngo turamubonye tubonye giye bakimanika imana yakomeje guhagara kuri ya moko yabo ntibayamanuye ahubwo batangiye gusakuza ngo nguyu turamubonye tuvumbuye undi muntu tuvumbuye undi mututsi igihe bakibivuga batyo baba mama wa mama n'abahungu bari batetse bari hepfo ku kiburo cy'iyo mishibuka bahise baza birukanka ngo ayiwe umwana wanjye baramwishe we bagarutse inyuma kureba ngo mutanyicira umwana nuko baje bavuga bose bahita nibyo barimo bateka bagira bate bahise banabirika bati niko ye murashaka kugira ngo umuntu mwicire umwana mu munogore mukureho mureba ukuntu abatutsi bamugize ati dore uyabumuhimana atemwe n'abatutsi ntuzi ko bahunganaga inkoni bamwe bagahungana yamabuye se ategoko ati nibo baho bamugize batya barimo bahungahura nabo atebwa n'abanyine ati niba ari ukwitabara ati baramutema dore ko bangiriye umwana ati Francine ntimumuze ariko Francine we yari yarabuze ngo nijye wari uhari noneho ba bantu bahise batanga makuru kwa ba bosi wabo hari igiti cy'umunyinya kinini cyane cy'inganzamarumbo niho hari abakuru b'intera hamwe bakomeye ari naho navugaga ngo hari iryo soko ryabo bashyira kuri iyo buri kimwe cyose bashaka kukigura ntukibure baraje rero ngo nibwo abakuru babo bavuze ngo nibamuza ngo batuzane batujyanye barandeba uwo mukecuru arahageze basanga bamwe baramuzi kubera ko babaga banyoroshe mu mutwe badashaka ko akomeza kugaragara arabisobanura bamwe bambonaho ariko nibikorwa birimo kunsindagiza bamfashe mfite intege nke bahita batanga amabwiriza harimo n'abayobozi aho ngaho babo kubakunda abantu bakora ikipe bagakubashyiramo n'abayobozi babafasha ngo ntibajya kutwereka aho bajya kuryamisha barangiranye bashyira muri ayo mavuri yari ataranuze umugo yaruzuye baragenda bamperegeza mu cyumba ahantu bashyira n'abo bantu bari bafite bashyiramo ibintu byabo bakira aho ngaho habaga harimo umukenke mwinshi nibwo bwari uburiri bwaho ubwo rero naje kuza kuhava ndahava ariko no kuvuga ngo nahavuye mpavanywe n'umugabo bita Mwizihizi ari wo data agiriye neza ari naho naje kuvanwa n'umukobwa bita Mukahigiro uvuga ngo Murori na Rutare na Musumba nahavanywe na Mwizihiza njyaniwe Murori na Mwiri Murori na Mwiri nahakuye na Mukahigiro umukobwa wa mugabo wabwiraga papa wacu ko turi ku rutonde turaba gatandatu uwo Mukahigiro ari umukobwa uzi gukina ibyo twitaga ngo ni rene
yarazi gukina cyane najye nkamije gukina cyane none tukarikundanira none ho ramaze kumenya ko iwacu bapfuye ariko giye nkaba ndiho urumva amakuru ku babyeyi yayamenye kubandi bantu yagendaga yamenya ariko aravuga ati kwerekuru twakundaraga giye kuzana gyewe naho we yaravuye ku munazi ari inkotayi zari zaramaze gukura abanzi barahashyize inkambi hari amahoro hari tuze nta kibazo ubwo mukagira avuga ati ntago namenya ko Diore nariho inshuti yanjye ngo koko ndeke kujya kumuzana kandi namaze kumenya aho aherereye ngo rero mwizihizo ngo yaramvuye akajya ajya kuzana imiti kugasarabwayi akantera buriya rwego bateraga ubundi yavuraga magendo iyo ubundi yateraga hano ku kuboko hakaba nubwo ateye agahindura gatera kuri uku ngo hano hagerweho umuti hangire aho niho mukahigira yahuye ku buryo niyo twabaga turi kwa mwizine nahasanze umugabo bita rukebesha ndaruhunda ariko rwa buhungu ise babandaruhutse na barukebesha pasaga ari umukecuru waho cyokora ngo rukwango ngo buri muntu yirwanyeho nyine nza kuza kuhava amakuru yabo nayo barukwaye ariko rukwango geraje kuhavarwa na mukahigiro nabashe kugeza inkotanyi ziri inkotanyi ziranyakira zimaze kunyakira zahita zahise zizana imodoka barantwara abanjyana kwa muganga muri make navuga ngo nuko nayo rokose jenoside nubwo wenda nyuma nakomeje kugira izo ngaruka za jenoside nubwo ndacyazifite ariko ubyo narokotsemo nubwo mu buryo bukomeye uburyo butangaje namakuru wenda hariho nandi makuru umuntu abagiye yaragiye abona ariko ku ruhande rwanjye nayo ngaye nubwo buryo narokotsemo ntabwo bwari bworoshye pe koko ariko nge nshimira Imana n'uyu munsi yo nicaye ntekereza kuri izo nzira z'amagorwa nkavuga nti habaye Imana kandi iracyahari ntaho yagiye ubu kuko narokotse rero ariko nanone nshimira Imana yuko hari bagenzi bagiye agiye irokora kuryo n'uyu bwiyo tubananye ndibaza se kandi akayarokotse ate twagiye tugana inzira y'amagorwa nabo banyuzemo Imana yarahabaye mu by'ukuri ntabwo byari byoroshye. Byari byoroshye. Urugendo rutari rworoshye ni inzira y'umusaraba ndende cyane umubyeyi yayo basangije yababwiye navuga ko no kubivuga ni ubutwari nabo binanira reka dushime n'Imana ko yakubashishije kubasha gusangiza abantu iyo nzira y'umusaraba itari yoroshye twanyuzemo tunagushimire cyane kwemeye kutuganiza tugane ku musozo wavuze byinshi ni urugendo rutari rworoshye Imana yari kurindiremo nubwo byari bikomeye reka tugushimire kwa tuganije turagushimiye cyane akoze cyane kutuganiza urakoze cyane kandi namwe bani boho mugisha ariko nanasoza ku kiganiro cyacu nganiza abanyarwanda muri rusange cyane cyane abantu twarokokanye jenoside mu bihe biturimo bitatworoheye ndetse twananyuranyemo ndabifuriza gukomera kandi bagakomeza ubutwari bagaragaje na mbere bakiyubaka ndetse dufite igihugu cyiza kitwubaka umunsi ku munsi twabonye abavandimwe bacu bari baraheze hanze bahejejwe n'amateka ubu dufite imiryango dufite urwanda rwacu rugari rwiza rufite ubuyobozi bwiza bagajwe imbere na nyakubahwa perezida Paul Kagame umubyeyi w'urukundo umubyeyi w'impuhwe ngiye buriya niyo nsenze njya ngo Imana yarakoze yamuhaye umutima w'urukundo yamuhaye umutima ubugwaneza rwose nibakomere bakomeze intego yo kubaho ndetse rwose twibuke koko ariko tuniyubaka kuko turi mu gihugu cy'amahoro kandi tugiye mu gihugu gidukunda kituzirikana umunsi ku munsi kandi nshimira n'Imana yaturinze babwira ngo Imana yaturinze n'ubundi ntaho yagiye izakomeza kuturinda murakoze katukubwire ngo komera yego murakoze twangarishira abanyarwanda muri no minsi ni minsi ijana yo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi muri mata mu 1994 reka nshuro 28 twibuka izo nzira karengane reka kandi tubashimiye ku mwakurikiranye yawe TV mukomeza n'ubundi gukurikirana ibiganiro tubagezaho bigiye bitandukanye amahoro y'Imana abane namwe reka dusubire mu biganiro byacu bitanu